muri studio ndi kumwe n'umunyamakuru wacu wari wagiyeyo nawe afite n'andi ma interview yagani noneho uretse ibyo Peter tubwiye twihereranye n'abandi kuko yari impuza amatorero twihererana n'abapasiteri batari abakatolike gusa bavuye mu yandi matorero tuganira nabo ndi kumwe na Jean Paul Bujyakera benshi mu muzi nka gutamani guta ikaze boss murakoze cyane reka ngushimire mbere na mbere ko wampaye umwanya nkaza mu kiganiro hirya no hino ikiganiro nanjye ubwanye nsanzwe nkunda nkurikirana nibyo rero warubikomojeho burya kuba abantu baba basengera mu matorero atandukanye ntago bivuze kuba bataha umuntu umwe ugasanga umuntu mu buzima busanzwe turi inshuti ariko byagera ku munsi ujyanye n'imyemerere n'iki ugasanga hajemo icyo kibazo cyo kutumva ibintu kimwe ariko njye ndi umugabo wo guhamya ko burya abantu basengera ahantu hatandukanye by'umwihariko n'amatorero ya gikristu hari ikintu bakora hari ikintu baremamo nibyo rero waruvuze hari waruriyo narindiyo waruriyo yari impuzamatorero n'abakatolike bari bahamagaye n'abandi nabyita ariko hari iterane cyari cyabaye gifite intego yo kuba gusengera urubyiruko gusengera igihugu noneho bigakorwa n'amatorero atandukanye hari abakatolike hari abadivantisite hari mbese amatorero yose ya gikristo ahari ukabona burya birashimisha kubona indirimbo ya kiliziya gatolika n'andi mu yandi matorero bari kuyiririmba bari kuyibyina bishimye za ndirimbo igisirimbo ukabona abakatolika bari gusirimba ngira ngo ni ikintu ni igikorwa cyiza cyateguwe n'umuryango w'ubumwe bw'itorero rya gikristu uhuza amatorero witwa UCFI uyu ni umuryango uhuza amatorero atandukanye ni igikorwa cyabaye kuri iki cyumweru kibera hariya ku Kacyiru muri Solace Ministries ubona ko njye byampaye ishusho burya ko ibibazo igihugu dufite ibibazo igihugu gifite abanyamadini by'umwihariko cyane cyane abanyamatorero bashyize hamwe n'urugero rwiza batanga kugaragaza ko ubumwe hari ikintu bwubaka mu bantu kuko muri icyo giterane haba hari abapasiteri batandukanye hari n'umusaza w'inararibonye Pastor Mpyisi arazwi cyane hano mu Rwanda bagiye batanga impanuro ku rubyiruko ku buryo urubyiruko rwari rwitabiriye icyo giterane bahavomye ubumenyi bukomeye hari amatorero atandukanye nyine n'amakorari atandukanye hari Injira Bola Choir ya Eperi Gikondo hari New Melody Choir ni amakorari azwi hano mu mujyi wa Kigali hari korari ya Kiliziya Gatolika ya Saint Augustin ni korari ya Kaminuza y'u Rwanda i Huye kandi ugasanga bamwe baririmba indirimbo z'abandi bintu ugasengera hamwe ubundi bakore repetisiyo pasiteri rero mwaraganiriye hari umupasiteri ku buhanga bw'ibyuma bafite mwaraganiriye twaraganiriye bita Octavien Bisa Samal namujise iki gikorwa ni igikorwa kizahoraho ku ibintu bishimishije ni umwe mu bagize uruhare rw'itegurwa icyo gikorwa kizahoraho rero yego ngo kizahoraho ndetse by'umwihariko muri uyu mwaka wa 2020 hari ikintu bari guteganya basengera urubyiruko basengera igihugu bagitura imana ku buryo ubona ko bose basengaga mu mwuka umwe niko bakunda kuvuga ukabona ko hari ikintu cyiza hari icyerekezo burya abakristo bashyize hamwe ndetse n'abandi bantu bari basanzwe wenda bafite imyemerere itandukanye bahuje hari ikintu bakora si nawe gusa na padiri Abe Auguste waturutse mu majyepfo nawe hari ubutumwa yatanze nawe avuga uburyo ko kubwo bumwe ari ikintu cyo gushyigikira n'inzego za leta rero zibigarukaho cyane nk'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB mu ishami ryawo rifite aho rihurira n'imiryango itegamiye kuri leta n'amadini bavuze yuko idini cyangwa se itorero ari urugo rwa kabiri kuri leta kuko niho hahurira abantu benshi ku buryo mesaje inyuze mu idini igira impact ikomeye cyane mu buzima rusange bw'abaturage kandi abaturage of course baba bagomba kurebererwa na leta umusanzu w'itorero rero mu kubaka cyangwa se no mu gushyira mu murongo runaka abaturage ubukenewe cyane umurongo mwiza twarabibonye amadini ya mbere yagize umurongo mubi wanatumye abatutsi benshi bicwa muri jenoside yakorewe abatutsi ariko ubu murongo uriho
w'amadini n'umurongo w'iterambere n'umurongo ugaragaza ubumwe n'ubwiyunge n'umurongo w'ubufatanye. Reka twumve uyu mupasiteri yaganiriye na mugenzi wacu Gutamani Guta, twumve ibyo baganiriye mbijyana byinjira bifatanya n'uyu murongo w'iterambere. Iki gikorwa ngo ni ngaruka mwaka n'ubwiyunge mu matorero n'amadini abigarutseho cyane. Hanyuma waganiriye avuze ikintu gikomeye, avuze ikintu gikomeye kivuga ko abana b'Imana, abantu bose ku isi ari abana b'Imana, muri Afurika y'Epfo hose ubumwe nta mpamvu yo kugira ngo abantu batandukane. Nibyo koko iri huriro rifite gahunda nyinshi n'ibikorwa bitandukanye yabigarutseho mu mwaka wa 2020 cyane ko bafite ibicaniro hirya no hino, ubwo ni ukuvuga ko atari bimwe bizaguma mu mujyi wa Kigali gusa, bazagerageza no kujya mu bice bitandukanye ku buryo bazagenda begera n'andi madini n'amatorero, ku buryo icyo kintu cy'umwe kitaguma gusa ino muri abo bindaha gusa, ahubwo bizagera hose. Twanagane na padiri nawe ni nabyo nari nakubaza ku ruhande rwa Kiliziya Gatolika, nk'iyo yari yateguye ibirori muri rusange yo yari yitabiriye nayo ubundi mu magambo make ya padiri we yafite uburyo yahise abisobanura, ngira ngo kuri tekinike badufasha avuga ko ubumwe bundabiri ibyo bikenewe kandi kuko turi abantu bamwe, ibyo byose wabihuza n'ibyo umukozi w'Imana avuze ukumva ko kuko icyo kintu amahuriro nk'aya ngaya abakenewe ku rugero nk'iri huriro kugira ngo koko abakristu batatana ahubwo babe umuntu. Padiri aratubwira iki ku buhanga bw'ibyuma? Reka twumve icyo padiri atubwira nyuma ye duhite dusoza ikiganiro. Ndabona amasaha ageze mu kanya murakurikira ikiganiro Connexion Grand Lac MTN. Twari kumwe irahabaye cyane, Star Times irahabaye, Sina Jari Nyirangarama n'abandi bafatanyabikorwa bagiye batandukanye. Turacyari ku ngingo y'ubumwe n'ubwiyunge mu matorero n'amadini muri Kiliziya Gatolika, bo nk'iri huriro bararivugaho iki? Jyewe nitwa Padiri Augustine Karekezi, ndi muryango wa padiri wa Jesuiti muri Kiliziya Gatolika, nkaba nyobora paruwasi ya kaminuza y'u Rwanda ihuye mbihuye. Rero iki gikorwa mwacyakiriye mute, murabona kizafasha iki gikorwa? Cyanshimishije cyane kuko wabonye uburyo abantu barimo n'amagambo yahavugiwe n'indirimbo baririmbaga ziraganusha ku kintu kimwe, kumvwa ubumwe, kumenya ko turi abavandimwe, kumenya ko Imana iduhamagarira kubaka umuryango umwe winogeye kandi tudasa. Ntabwo dusa, Imana yaturemye kugira ngo tube amakopi asa, ahubwo umuntu azane impano afite, ubushobozi afite, twubaka umuryango umwe. Ebwe nabibonye mbona byacu bishoboka. Umuryango nk'uyu ukeneyewe cyane, ariko nanone ntibihere mu bakristu bakuru gusa no mu bana bajyeyo, ubumwe buhere mu bana burya kuko abana niho ejo hazaza h'igihugu n'isi, bihere mu bana bubigishwe ko batagomba gutandukanywa n'idini. Ni iki wavuga nk'umuntu wari uriyo ku ngingo y'uburyo uyu muryango ufite akamaro ku baturage? Nkanjye wari uriyo ndebye uburyo mood yari hari, uburyo abantu bari babyishimiye, wabonaga koko burya ubumwe buhari, kandi uretse nda kuba abantu batabitekerezaho nk'amahuriro nk'aya ngaya abakenewe cyane. Tunashimira iri huriro kuko bakoze akazi katoroshye, urumva guhuza abantu bihuye, torero atandukanye, korali zitandukanye. Ngikintu cyanye impressionye cyangwa cyatumye kingira ku mba mutima ni uburyo wasangaga abarokore bazi indirimbo z'abakatolike neza, nzahora nkuririmba bagashayaya, ukabona ni ibintu biryoshye, noneho bagera ku gisirimbo ukabona abantu burya abantu ni bamwe. Rero ni ikintu cyiza kandi tunamwongeye nkanjye wari uhari nkangurira abantu ko ku buryo ubumwe bushoboka kandi buhari. Reka ngushimire kuba warahatubereye, tuzatugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye muri hirya no hino nk'uko bisanzwe.